cyashaka guhemukira Niyori. Ese nahemukira Niyori azungukirahe kandi Nyambo atamukunda? So guys, mwahe ikaze hano kuri Venke Empire. Niba warakoze subscribe ngo ujye ubona Bendsense zose zibanga, ndagushimira. Urabizi ko iyi niyo channel yonyine kugezaho utuntu tw'ubwenge ndetse na Bendsense zose zibanga. So guys, Yves we akomeje gufata indi ntera, kandi Yves turabizi ko azaruhuka agiriye nabi Niyori. Ese nagirira Niyori nabi azungukirahe? Ese Nyambo azamukunda? Ko tuzi ko Nyambo akunda Niyori kurenza abandi bose, Yves nakomeje umugambi wo guhemukira Niyori azungukirahe? So guys, ibitekerezo ni byawe. Ese wowe kureba filime yacu Ibanga ahantu iri kugana n'ahantu iri kuva, ubona Yves yamugiriye inama? Ese Niyori we ugiye kumugira inama, wamugiriye inama yo guhunga Yves cyangwa se niyo guhagarara hamwe akarwana intambara? Nyambo se wowe wamugiriye inama? Nyambo wamugira inama yo kugira ngo abe yareka Yves areka kumwikuriraho cyane? So guys, ibitekerezo ni byawe. Niba ukunda Ibanga ndetse ukabura umukunzi wa filime yacu Ibanga, ugomba kuba waratanze igitekerezo hasi tukareba ukuntu ibintu by'ubushaka ko filime yacu twakuzaniramo twabizanamo, kandi murabizi ko tubakunda cyane. Niyo mpamvu tuba turi hano ngo tube tuganira kuri episode ziraza gusohoka ndetse n'izashize. So guys, niba uri umunyamuryango wa Miss Nyambo, ndagushimira. Ndetse niba waranakoze subscribe hano kuri Venke Empire, ndagushimira. So guys, tugarutse hano mu cyaroho byakomeje kugorana. Ibya Niyori na Dede bikomeje gufata indi ntera. Ese Nyambo naza kumenya ko Niyori atangiye gusomana na Dede azabyakirute? Ese ari wowe wabyakirute? Ese ari wowe wahita ukatira Niyori kubona Niyori akomeje guta umutwe kuri Dede? Ese Nyambo ukomeje kugendera mu mandazi, urabona ari kugana he? Ese Nyambo amaze kumenya ko noneho Niyori ari gusomana na Dede, yahita akundana na Yves? So guys, filime yacu usabwa kudacikwa na episode yariyo yose cyangwa se Bendsense zose ziba ziri guca hano kuri Venke Empire, kugira ngo ube wasobanukirwa uburyo filime yacu iri kugendamo. So guys, turabizi ko mu mujyi kwa Papa Kiramani ho umugambi uracyari wa wundi, aracyahiga Tereza kandi azaruhuka mubonye. Kandi turabizi ko Papa Kiramani nta mikino afite, turabizi ko nabona Tereza ruzaca Imana. So guys, turabizi ko noneho Yves yasizeho ingenza. Ese urebye filime yacu Ibanga, ubona umuntu wo Yves yasizeho wo kuba yamugenzura Niyori, ubona arinde? Ubona atari Dede? Ese wowe utekereje ugasanga ko ari Dede bahaye akazi ko kuba yagenzura Niyori ngabe yamutesha umutwe, ubona Niyori yazabyakirute? Umuntu yafataga nk'umwarimu we yizeye akaba ari we muntu bamushiriyeho ngo azamutesha umutwe ngabe yarekana na Nyambo, mubona filime yacu itari gufata indi ntera? So guys, ndagushimira. Niba ukurikirana Bendsense zose zica kuri hano kuri Venke Empire, ndetse niba waranakoze subscribe hano kuri Venke Empire, uri umuntu w'intwari wahisemo neza. Kandi murabizi ko iyi niyo channel yonyine kugezaho utuntu tw'ubwenge. Murabizi ko iyo ucitswe Bendsense imwe hano kuri Venke Empire, ni nkaho uba ucitswe filime yose Ibanga episode yariyo yose uba uyicitswe. Kandi niba ukunda Ibanga ndetse ukabona akunda na Miss Nyambo, usabwa kugira ngo ube wanakoze subscribe hano kuri Venke Empire. Kandi murabizi ko tubakunda, niyo mpamvu tuba turi hano ngo tube twaganira kuri episode iyo ariyo yose waba ushaka ko tuganiraho. Ese ushaka ko Nyambo yazafata Niyori buriya bukozi bw'ububi aba ari kumukorera muri iyi episode? Ese ubishaka kuzabibona muri episode ya kangahe? Ibitekerezo ni byawe. Ese urabona ko Yves yazafatwa ari kugambanira Niyori muri episode? So guys, murabizi ko tubakunda. Ibitekerezo aba ari byawe ngo ube watubwira ukuntu wowe uri kubyumva ndetse n'ukuntu uri kubona filime yacu Ibanga. Kandi niba uri umukunzi w'Ibanga,
ndetse ukaba uri umukunzi wa Miss Nyambo, ndetse ukaba wanakunze n'ukuntu episode ya 45 yarangiye. Ndagushishikariza kutabura mu kanya saa 7 zuzuye tukugeza episode ya 46. Kandi niba warakoze subscribe, ndagushimira umuntu w'intwari wahisemo neza. Warakoze.